Omizane y'abakazi ey'empaka za Western Volleyball League zanirwa hari Immaculate Heart Nyakibaro mu Rukunjiri. St Elizabeth Hawks yorekera umutindo bwa nyuma yo kusinga emizane eshatu aho batire timu ya Immaculate Heart Excel nobwo babushatu hari 0 batera St Jerome obwo babushatu hari 0 na Bishop Stuart University eyibatira obwo babushatu hari 0 baba Bishop Stuart University basingira MYVC obwo babushatu hari kamwe na Immaculate Heart Excel ahabwo babushatu ahari 0 endijo mizane zanirwe harimo gwa St Jerome singire Immaculate Heart Excel obwo babushatu hari kamwe kandi garukire yasinga Mitoma Police nobwo babushatu hari 2 MYVC na yesingire Mitoma Police obwo babushatu ahari 0 empakeza nezo garuka mu kuzanwa aha weekend erkwija. I'm expecting at least kuza on playoffs league G nubure binobwo bahuda n'umuntu ko kubanza kuzana teams ngaba iseke none zakona prepare na Afrika baturi mu cyumba twenda kumekinga shuwa ngo twasinga twagumaniza na lishoboro twarukumaje ko kutangisinga takabaga inyuma n'abagize bita abaheru ubona kutagira tubore cyangwa ikintu cyuna n'ikibasika